Ubusobanuro bw'izina Julienne. Julienne ni izina rihabwa umwana w'umukobwa. Julienne ni izina rikunze gukoreshwa cyane n'abakristo. Julienne ni izina ry'Igifaransa ariko kandi rikomoka ku ijambo ry'Ikilatini Julius, rikaba risobanuye ukiri mutoya cyangwa se ugaragara yuko atarakura. Umwe mu mico n'imigirire iranga umuntu witwa Julienne: Julienne ni umuntu uzi guhandaza cyane ndetse no kwinginga cyane. Julienne ni umuntu wita ku nshingano ze. Julienne ni umuntu uzi kwita ku bandi, kandi Julienne usanga yarihaye umurongo agenderaho utapfa kumuvanaho. Julienne ni umuntu ukunda ubwigenge bwe cyane. Julienne ni umuntu ukunda kuba ahugiranye ku buryo utapfa kubona igihe cye. Julienne ni umuntu wita ku nyungu ze cyane kurenza ikindi kintu, kandi Julienne ni wa muntu wita kuri détails cyangwa se twa tuntu abantu basuzugura, we usanga twitaho. Julienne kugira ngo agukunde biba bisaba yuko urangwa n'ibikorwa, kuko kumubwira amagambo gusa ntabyo ukora, ibyo ntabwo abyitaho. Julienne ni umuntu ugira ubuntu. Julienne ni umuntu wigiramo imbaraga kandi akamenya no gutera abandi imbaraga. Julienne ni wa muntu ukunda ibintu bikozwe neza kandi binogereje, kandi Julienne ni umuntu wigiramo ubumuntu. Julienne nubwo azi guhisha amarangamutima ye, ariko kandi ni wa muntu ushobora kugaragaza amarangamutima ku buryo bukabije. Rino zina Julienne ni izina ryakunze gukoreshwa cyane muri Cameroon, muri Gabon, muri Samoa ndetse no muri Haiti. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane kuri rino zina Julienne harimo Julienne Taylor uvutse ku itariki 15 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'1991. Yamenyekanye cyane mu kwandika indirimbo ndetse no kuzitunganya. Hari kandi Julienne Zanga wavutse ku itariki 27 z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'1973, yamenyekanye cyane mu bwanditsi. Hari kandi Julienne Davis wavutse ku itariki 26 z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'1997, no muri Los Angeles, yamenyekanye cyane mu kwerekana imyambaro ndetse no mu gukina amafilime no kuririmba. Rero niba witwa Julienne, uzi cyangwa uturanye n'umuntu witwa Julienne, reka nkwifurize kugubwa neza. Reka ngusabe gukora subscribe niba utarayikora. Jye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhure ubutaha.